Tishanta, koko uratinyimye, nukuntu kiri kundeba. Ubwo nahise mujijisha, ndamubwira nti wowe kihorere bose, wowe byihorere nzakiguha, nta na kikogoshe kimeze neza. Ndatangiye ndakorobye ndakorobye, niba rero bose yarandebye akagira irari, umva. Ariko nari nambaye akantu kagufi, ijipo yari ngufi kandi nyine urabona hari umuntu yagiye ibiribori byaragaragaraga bya hatari. Ubwo umve ngo bosi yabonye amaribori, umugabo arashyukwa. Nari ndi gukoropa ngeze hirya gutya neza kuburyo yari ndinganiye nawe andeba neza, ngiye kumva numva bosi arambwiye ngo Shanta ufite amaribori angana gutyo, ndamubwira urayabonye, arambwira uti utigira hino ndebe, urumva. Naje ndamwegera arangije arambwira uti mbaye ruhindukire ndebe aya maribori ndebye mu ntege, aya maribori ni ayawe. Arangije arambwira uti nkunda amaribori biteye ubwoba. Arangije arambwira uti ni hano honyine uyafite se? Ubwo nayo nahindukiye nyine ari kureba mu ntege, ariko ushaka numva mfite isoni, mfite isoni byatari. Wumve ngo ni n'ubwa mbere kuva nagera muri ja rugo nari nambaye iriya jipo, ubundi nayambaraga ndimo mu gikoni, najya nzi nkakenyera mwenda ariko nyine ntago ari cyane. Ubwo nari nabuze uterekana unikorera amasuku vuba vuba, ntago ibyo nari mbyitayeho. Ahita ambwira uti mbabarira unyereke amaribori yose ufite, uti nonaha ngiye ndakugurira fanta tayari, kuva namaze kubona ko ufite amaribori ndakugurira fanta, kuko uriya gutyo uzavaho umugore mwiza. Ngira ngo ni blague. Aje ambwira uti mbabarira umbwire niye hanze ufite amaribori. Noneho ndamubwira nti afite nyine hano ku kibuno na hano gutya na hano ku maboko. Aje ambwira uti mana we, uti kuva ryari ibintu nibwo mbibonye, uti kuki ukunda kwambara ibintu birebire, uti rero kakubwire Shantari, uti nkunda amaribori uku ndeba, uti ndayakunda, uti niba ari ikintu cyambabaje nuko umugore wanjye nta maribori agira, uti mbabarira unyereke amaribori ufite yose ngiye ndakugurira fanta, uti nonaha kwanza reka mpite mbanza nkugurire fanta kugira ngo nyizere. Umugabo Papa Kevin nagiye kuramba nayikoze mu mufuka akuyemo inoti ebyiri, iya bitanu n'indi ya bitanu. Yababa wiyibona ndavuga uti aya mafaranga si bagiye kuyama yose. Ubwo bose yahise ambwira uti dore ngaya, aya ni ayawe kiranyaguhe, nyereka amaribori yose ufite. Uti umva nta kindi kintu nshaka, niyo yonyine nshaka kureba gusa, byibuze nkanayakoraho. Uti ubundi wikomereze imirimo yawe. Ubwo nahise ngira isoni zo gukuramo nyine ijipo ndayizamura, nzamura gutya ndamwira kuti dore ntanganye narahari. Aje ambwira ati si ubwo kwambwiye ko nahano umayunguyu ngahari, urumva ndayareba neza gute urimo iyo jipo. Ahita agiye gushyita mfungurira agapesu, ariko nari nambaye ikariso, nambaye ikariso. Ahita akuramo nyine, ahita afungura igipesu, ahita amanura ijipo, nsigara nambaye ikariso. Bose akindeba amabuno aravuga uti ntabwo bino bintu bibaho, utufite amaribori angana gutya, umva. Umugabo atangiye kunkubita inshyi ku mabuno nyine, twa dushyi tw'abantu bakundana bamubise agashyi ku kibuno, arambwira uti yebaba we, uti Shanta, uti ntabwo noneho nawe nagiye kuguha ibyo mfite byose, uti mbega amaribori. Ubwo ahita ambwira uti wowe kuramo imyenda yose nkureba umubiri wose, uti ntugire ubwoba ntonyishishe ndi mukuru nta kindi nshaka kureba, nta maribori ufite. Uti buriya ngewe ngo kera atangira kunera sitori kera ngo akiri umusore ngo yari afite amafaranga cyane, ngo yajya agahamagara nk'abakobwa nka babirezi bafite amaribori ngo bakaza bagakuramo imyenda, mva ngo bakamwereka bakamwereka akanakuraho, ubundi akabishyura bakitahira. Uti rero ndakubonye nkibona mu ntege zawe, ndavuga uti mbabara nanjye dukore uwo mukino, ukuremo byose ukuremo n'iyisutiye. Ubwo umugabo nyine boze uko babivuga atangira kunkuramo n'umupira, atangira kunkuramo ariko nkumva mfite isoni, ariko nareba inoti ebyiri bashyize ari ku meza ndavuga uti aya mafaranga reka nyatware nayo nkeneye n'amavuta. Umugabo yankuye mu mupira asigara nisutiye, arangije ahita ayifungura yinkuramo nayashyira hariya, arangije arambwira uti mana yanjye ntabwo nari nzi yuko umuntu utabyibushye cyane yagira amaribori angana gutya. Uti mu buzima nkunda umukobwa wari woye, uti ni uko umugore wanjye namukundaga, utariko uti mbonye umuntu ufite amaribori aranshumuza. Ubwo sinzi ukuntu nahindukiye gutya, sinzi icyo nari ngiye kureba, nkireba bosi ku bintu nsanga yashyutswe bya hatari, umva yashyutswe igitsina cye cyahagaze. Mana yanjye mbibonye numva ubwoba buranyishe, numva mise nikanga, ndavuga uti ibi ni ibishyirano bitangiye kumbaho, urumva. Ariko nanone kuko yari yambwiye uti birarangira aho nta yindi gahunda, ndavuga uti reka niyo kumwereka ko ngize ubwoba burana n'ibirenze, umva. Bose arangije arambwira uti niko Shanta, aya maribori wayakurikije nde? Ubwo umugabo atangira kunkora ku mabuno, urumva. Umugabo atangira kunkora ku mabuno,
umva anje arambwira ati rero aya marihori yawe ntabwo ndi kuyabona neza wowe mabariro ukuremo niyo kariso nugira ikintu nakimutinya nyitegereze neza utitika kiraho n'andi mafaranga ubwo kuko nari nabonye bosi yatangiye gushyukwa nahise ngira ubwoba ndavuga uti reka turekere aho hato ataza no kumfata ku ngufu nahise mubwira uti bosi hoya ikiraho nta kibazo ntabwo ngeneye amafaranga menshi cyane reka ntwara aya ngaya nta kibazo nzongera nkwereka undi munsi ngo hoya shanta ntabwo nawe narebye n'amaribori ngo ugende utanyeretse hose nongoreba ntahabwo mu matakumva mumubera ukuri n'ikariso umugabo uko abivuga atangira kumanura ikariso nyine urabona nari nambaye ikariso zino kariso zacu nyiza zihisha amabuno yose nanjye ni ngashaka kureba amaribori yose umva ubwo umugabo uko yabivugaga yari yatangiye kumanura ikariso amaze kumanura ikariso abonye ko ntabishaka ahita ambwira ariko shanta ngo agereka kugira umwana ubu umuhaye 2020 ahita akora mu mufuka opuramye n'izindi note ebyiri umuhaye 2020 ukanyereka umubiri wawe wose nkanagukuraho byonyine uti ko wamuhombye uti nta yindi gahunda mfite bose ubwo yirebye hasi ahita abona igitsina cyahagaze ahita ambwira ngo mbese mbibona ubu ngubu urimo kuyireba ihagaze ngo ukagira ngo nshaka kugufata ku ngufu cyangwa nshaka kugusaba uti hoya rwose urebe ko ndibona yikuremo uteka reka wowe nyirikire gusa kubera amaribori yawe ubu yabyansajije umugabo yashyize inote y'ibihumbi 10 hariya 2020 umutima ndatekereza se koko bose arayama avuga uti reka nanjye nyafate ndi nyafite mu ntoki ataza no kwisubira akayatwara nahise nyafata mu ntoki ubundi bose arangije amanura ya kariso ayikuramo bakubwa amahirwe ye nambaye agakariso gafuze umva mu gitondo nari noze rwose nambaye agakariso gafuze bose arangije akuramo ikariso atereka hariya akimara kubura umutwe akibona imyeyo umugabo nanone avugije induru arangije arambwira utari kumane yanjye ngo ubwiza bw'abakobwa bacu ngo bwagiye hehe ngo ndebere ukuntu umeze ngo ariko ngo abandi bakobwa mu bina usanga ngo nta n'umwe wasanga yarakunye ngo nta n'umwe wasanga afite amaribori nk'aya utari kureba ubwiza ufite uti abakobwa b'ino uti sinzi ukuntu bameze uti wagira ngo ni pirate mbambwiye ngo pirate yarambwiye fotokopi arambwiye utari kuwubye urabona ko uri umwimirire utibaze kuba warakunye bingana gutya uti na madamu wanjye uriya mama Kevin ubona ntabwo yigeze akuna bingana gutya umugabo mbona ahubwo noneho rwa runtu rwe rwarushijeho guhagarara ndavuga uti ndapfuye ndarureba ndibaza iki kintu ajya kirongoza uriya mugore bigakunda mani cyari kirekire nyine kuko yarambaye n'itiriningi cyari kirekire ubwo umugabo yatangiye kunkora ku mabuno noneho ajya yankoraho neza akajya arambura amaboko abiri gutya ikiganza kimwe cye kikagifatisha ikibuno kimwe ikindi kiganza akagifatisha ikindi kibuno umva nkumva mfite ubwoba ariko natekereza ko yampaye amafaranga narore nkavuga utereka ndeke yikorereho pe umugabo jya mfasha amabuno mani yanjye akajya nayakwedura gutya umugabo arambwira uti mana yanjye utuntu no shanta tubigeze dutera nuko numva unyishe burundu umugabo atagira icyo bafasha amabere arambwira uti ndebera ahantu hose hari amaribori uti none utabuse ngo no ku myeyo ngo uriya ngo ntaho nta maribori ariho umugabo aramanutse barayicakiye urumva aba arayifashe ahita anserereza nyine ahita ambwira uti ariko ugire ushake akajireti wogoshe tuno tuntu ntabwo tuba ari twiza utu tuntu turabanga amati nk'ubu turi gutuma ntakubona neza ngo ndebe ubwiza bwawe utari uti utari nongera kureba nzasange watukuyeho urumva nagiye kumva ngo umugabo afashe yamikubuzo aratangiye arayikuruye ngo nayo ngo kandebe ko itariho amaribori ngo kubera ko amaribori ufite utabona ari umubiri wose umva noneho bose rero sinzi ukuntu yatangiye gufata utwiyo nkavuba natangiye gusa nk'ushaka kunyine konti yo kwisha kuko nagiye kumva numva arangi ubwanjye umubiri wanjye bitangiye guhinduka urumva ubwo bose arangije yatangira gusa nk'uri kudukurura atabwira uti umva nk'uko nakubwiye wowe ntugire ubwoba uti no kugukoraho gusa nta yindi gahunda utiwe ntukangwe nuko ngo ukuri kubona nyine ngo yatumbye mu ipantaro urumva gusa kubera ko nyine nafashe ya mafaranga numvaga kandi n'ubukene nari mfite nari nyine ya mavuta pe numvaga njye nta kibazo nashaka nkureho nashaka kuri ahantu hose ashaka nagiye kumva numva umugabo atangiye kwinjiza intoki n'imbere mu gitsina urumva umugabo atangira kuzinjiza mo imbere gahora ariko ntabwo yabibazaga abashyizemo urutoki rwa mbere nanjye ndambwira uti ariko bose rero ibyo ngibyo wabwiye ko urakora inyuma ku mubiri ntabwo wabwiye ko urakora mu gitsina arangije arambwira uti wowe humura
no gukoraho byonyine umugabo abatangiye kunzamuramo intoki hashize nk'umunota umwe numva ntangiye gushyukwa kandi ubwo umugabo uko yashyiraga mu rutoki yagize atya ahita atangira gufata ku ibere urumva afata ku ibere ari nako ari kwinjiza mu rutoki mu gitsina aruzungurizamo aruzungurizamo agiye kumva numva ndashyutswe ni ukuri numva ntangiye kubishaka numva ntangiye kubishaka ndavuga se ibi ni ibiki ntangiye kumva ubwo bose yagize atya azungurizamo urutoki aruzungurizamo arukuyemo asanga umva hatangiye gushya nyine umuriro watse arambwira uti mbega umukobwa uryoshye aje amwira ngo ariko ndishaka ngo buriya ngo umpaye ntakwihera umufungo wabiki abivuze nakubita mba nari nkeneye amafaranga kandi ntabwo ndisugi pe urabizi ariko nakubitaga ijisho kuri kiriya kintu cye nkavuga uti shaya bose ntago naguha nambwiye uti rero bose ibyo ntago byakunda reka tuzabivuga niho undi munsi reka njye mu mirimo aje ambwira ati shatari ko ndi kumva nawe wabishatse ubwo uko abivuga ngiye kumva numva kubise n'intoki urutoki rwa kabiri akomeza kumaniya ndongoje intoki ndagenda ndasara pe ndasara noneho kubera yuko nabonaga ari na bosi nyine wanjye urumva ni ibintu byabaga birenze yakoze mu rutoki rwa kabiri ndasara urumva noneho ndashize ariko ndavuga uti bosi ntago nkuha arambwira uti se kubera iki nambwira uti oya ufite urumuri runini kandi teye rwose urwo rumuri ntago byakunda arambwira uti ndagira gahoro ndambwira uti oya bosi namuhakaniye ndamwima yaje arambwira uti oke nta kibazo reka niyo kukubangamira ariko ngiye kugusaba indi serivisi byibuze ubundi uhite wigendera ndamwita ariko itari yo kuryamana nawe arambwira ati hoya aje arambwira ati basi nkinisha ndangize mana yanjye ndavuga uti ndapfuye rero nibyo byo ndamenya babikora bate ndavuga se bose ibyo bikora gute ibyo bintu ko ntabyo nzi aje arambwira uti ariko se shanta uti nubwo wenda nta gihe kinini umaze muri kigali uti ariko se muri amezi atatu hamaze nta bahungu mugira muryamana uti waba umbeshye ndaje ndambwira uti yego nyine bijya bibaho rimwe na rimwe ariko ibyo bintu uri kunsaba ngo nkinishe ntabwo nzi uko bikorwa sinzi ibyo ari byo rwose aho rwose urangoye ubwo ntambaye ubusa buri ubwo igitsina nacyo bacyakije cyatose bose yarambwiye toke reka nkwereke reka nyigukozeho bene hano gutya mu matako ngemera nk'umuntu uri kurongora uti nkurikije no maribori yawe uti ngiye ntarangije nta n'ikintu na kimwe nabasha gukora uti ibi niyo bimbayeho ndarwara ngo nkaribwa mu nda ngo nkaribwa muri mbari mu mabya uti rero mbabarira ubikore nko gufasha bose wawe uti nanjye si nkuremeye koko ibihumbi makumyabiri muhembwa mirongo itatu ku kwezi utemeza ko nkuhaye makumyabiri yo kukugoraho gusa nshaka uko abivuze ndavuga uti wa mugani nta mpamvu yo kugira ngo bose wanjye mubabaze kandi noneho nabonaga atari ibintu bitabaho kubona bose ari kunsaba imana imaze kigabo nyine nka kiriya ubwo narambwiye utoki niba tutagiye kuryamana ari ukugufasha niba uzi ko birakunda nta kibazo arambwiye uti cyane birakunda uti byonyine kwiga ukoza kuri ano matako ni kureba n'aya maribori ntabwo byatuma mbese ntabwo byatuma nyine atarangiza ubwo uwo mwanya yahise ambwira uti oke reka noneho nzana amavuta ari amavuta ya gikotoro yari ari hirya mu kabati bajya basiga abana yahise ayazana abana bari bagiye ku ishuri yahise ayazana arambwira uti tandaraza ndatandaraza umugabo yakubita akajisho ku mikubuzo utari ku mwana we uti shanta kuko uracyinyimye n'ukuntu ukiri kundeba ubwo nahise mujijisha ndambwira uti wowe byihorere bose wowe byihore nzakibuha nta nakikogosheye kimeze neza ubu navuga ngo disingira rota mvuye hano hantu ibintu bitabaye kumva ubwo bose yazanye amavuta ya gikotoro ahabwe uti tandaraza ndatandaraza asiga hano mu matako asiga no ku rindi tako asigaho amavuta menshi cyane ahita akuramo ipantaro mpana afite igitsina ngiye ntarwara neza ko abagabo babyibushye bagira ibintu birebire yego mpana afite igitsina kabisa ubu mugabo yarangije afashe igitsina kimwe agisiga amavuta aranjira ngo ati shanta base gikoreho urutume kinyine gifata umurego cyane kurushaho kugira ngo bigire vuba ubwo agisiga amavuta ngikora ariko nakireba nkavuga uti shawa mugabo we ntabwo nakiguha sinaguha reka iki kintu cyanyica bantu ese ngiye kumaze kuryama n'abatipe batatu bonyine ariko barabuze uko ari batatu nta n'umwe ufite n'agatipe kenda kungana nka kakiriya kigabo ubwo umugabo yagize utya yinguzaho nayifata mpfa kuyikarisa nyine bino bisanzwe nkajya mbwira uti bikore gutya utizamura ku mutwe uhagiye cyane sigaho amavuta menshi aje arambwira uti noneho hari ahagarara gutya twegerane narahagaze nawe arahagarara dore ko nawe ari mugufi nkajya aha arangije
atangira arayifata arangije arambwira uti ngaha ngo kintu nshaka ko umfasha ngo kugira ngo ndangize ngo ndashaka kujya utaka usakuze ngo ku buryo ndagira aho nkumva neza ko ndimo kurongora urumva ngo noneho nanjye ngo ibyo ndajya nkubwira ngo ndajya nkuvugisha nkaho ndi kukurongora nanjye mbwiye ibintu ndavuga se bose ibintu ari kumbwira ni ibiki cyakora ndi umva urabizi uri inshuti yanjye sibyo uri inshuti yanjye mana nta kintu na kimwe njya nkuhisha iyo narunguranye ndabikubwira iyo naciye inyuma sheri wanjye ndabikubwira bampaye amafaranga bandongoye neza bamfubije nyine amabanga yanjye yose ndayakubwira kandi bamvunye akubwira nta kindi ni uko uri umwana mwiza kandi ugira ibanga ikindi kandi iyo mfite ikibazo ujye ubasha kungira inama nzima kandi inama ungiriye buri gihe iramfasha rero mfite ikibazo urumva mfite ikibazo kinkomereye kinkomereye ni nkubwira ngo kinkomereye ariko mva mbanze nkwisabire mbabiruza rugira ibanga ibibyo mva ibibyo byananyicisha ariko ni ngombwa kubikubwira ntabwo nabyigumanira kubera yuko nkeneye yuko ngira inama reba nyine hano hantu nkora urumva wari uzi ko bosi wabo uriya papa Kevin mana tumaze iminsi turyamana ndakubeshyera ikibi ya bosi ego mana yanjye mugabo wiyubashye nyinari yubashye yego kandi ni umukire ariko ibaze ni izina ryaba ntabwo ndi kukubeshya uriya mugabo tumaze iminsi twararyamanye gutya njya hejuru arandongora atazi kubikora se arabizi tu arabizi ariko ibyo ntabwo ari byo oya uko byagenze se oya ejo yaranyisabiye kandi banange mbese ukuntu byanagenze kugira ngo ndyamane n'uriya mugabo kumva ni inkuru ndende ejo bundi mu gitondo reka mama Kevin abyuke yigira mu kazi nyine uko bisanzwe ndabyuka nkabategurira nyine icyayi umureti ibintu byose ku byo samaye biba bihitayari bose bakarya bagahita bagenda nabiteguye mbura mabuja aje muri saro wenyine arariye ahita agenda ariko ubwo yari yavuganye na papa Kevin nabi iyi sinzi ibintu bari bapfuye nyine bari bavuganye nabi bituma batanasangira breakfast ariko n'ubundi uwo munsi ntabwo bose nyine yari bukore bose ntabwo yari bukore uretse mabuja wenyine rero mabuja yaraje muri saro arya breakfast aragira byose aritunganya arambwira uti njya guhaha nze kureba amafaranga mu kabati nyine arakabati agisigaho amafaranga ubundi arigendera ariko ndabibona ko atishimye ntategereza se bosi yamwimye yamurongoye nabi yamwimye amafaranga yamututse yamukubise bapfuye ikigenekereza ibintu nk'ibyo sinabitindaho ubwo sasa hashize nk'iminota 20 njye nahise ntangira kwikorera isuku muri saro nk'uko bisanzwe navuze twenda bose ntaribona rye ariko kandi mbyihore reka nikorere isuku ntangira gukoropa urumva nari niyambere ya jipo yanjye y'umukara kamwe kagufi k'umukara n'agapira k'umweru ubwo nagiye kubona mbona bose araje kumva bose akiza aje kurya ntabwo nahita nkomeza ngo nkorope kandi aje kurira muri saro nabaye ndetse nabonye aje nyine aransuhuza waramutse yego atazayicara mu ntebe niba nayicaye muri saro maje agiye kurya nahise ndekera gukoropa ndavuga ati ndambikora arangije kurya ubwo bose yabonye ko mbiretse ahita ampamagara arambwira uti garuka hano mbwire utugiye hehe ndamubwira uti nari ngiye hirya kuba nkora indi mirimo naza kugaruka gukoropa hano wasoje arambwira uti hoya ikorera imirimo yawe nta kibazo ukore ntukorope nta kibazo ubwo nkurije ko nta kibazo ambohoye ndavuga uti reka nikorope nashakaga n'ubundi kubirangiza kare